mujyane mu murwa mukuru Kiev. Niho tugiye kuba turi, bafashe muri Kiev ibintu by'amadini ndetse na Perezida Zelensky byamaze gufata indi ntera mu buryo bugaragarira buri wese. Amakuru atugeraho nuko umuyobozi wa Orthodoxy hano muri Ukraine hose bamaze kumuta muri yombi, nyuma yuko bari bamaze iminsi barimo bamugenza buri kanya bashaka kumenya amakuru y'ibyo yirirwa atanga za ripoti. Ni ukuvuga ngo ikigo cy'ubutasi cya Ukraine ngo cyari kimaze kuva intambara yatangiriye mu kwezi kwa gatatu, bari bamaze iminsi barimo bakora nkete cyane kuri uyu mugabo. Gusuhuje na none nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV Nevere Frank, nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane gatanu kuri gatanu, niba mwamaze kuzifata fresh cyane ubwo ngubwo tugiye kwirukanka tujyane mu makuru nk'uko bisanzwe. Nanjye nditeguye guhita mbakubita ikintu cyitwa makuru nk'uko muranyabagezaho. Umushyashya ukigera kuri Paparazzi, ngaho ugerageza udusharingire ayo makuru ku bantu b'inshuti zawe bose bajye bamenyaho igicumbi cy'amakuru kibarizwa nta handi kari kuri Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi gusa iyo kugezaho amakuru yizewe kandi tuba tuzi neza ko iyo wahageze nta na kimwe washobora kubura. Wowe w'umusangwa fata linki noneho ubundi uyitambaze ku nshuti zawe zose aho ziherereye, nabo bajye badukurikirana gatanu kuri gatanu. Niko bimeze, bikore vuba na bwangu noneho ubundi tubashe twijyanire gatanu kuri gatanu. Jyewe ngiye kwihuta mujyane mu murwa mukuru Kiev, niho tugiye kuba turi. Bafashe muri Kiev ibintu by'amadini ndetse na Perezida Zelensky byamaze gufata indi ntera mu buryo bugaragarira buri wese. Amakuru atugeraho nuko umuyobozi wa Orthodoxy hano muri Ukraine hose bamaze kumuta muri yombi, nyuma yuko bari bamaze iminsi barimo bamugenza buri kanya bashaka kumenya amakuru y'ibyo yirirwa atanga za ripoti. Ni ukuvuga ngo ikigo cy'ubutasi cya Ukraine ngo cyari kimaze kuva intambara yatangiriye mu kwezi kwa gatatu, bari bamaze iminsi barimo bakora nkete cyane kuri uyu mugabo. Noneho rero nk'uko bari bamaze iminsi bamukoraho nkete, ubwo baje kugeza noneho igihe babona ngo ibintu byari bimaze kurenga, ariwe bagikomeza kugenda batanga amaraporo ku Burusiya. Ndetse murabizi ko iri torero rya Orthodoxy icyicaro cyaryo gikuru kibarirwa hano mu Burusiya niho kiba, noneho ubundi abandi bahari bose n'abayoboke bacyo benshi bagiye baba muri Ukraine mu gihugu hafi ya hose usanga ariho bari, ariko cyane icyicaro gikuru cyabo kibarirwa hano mu Burusi. Aba rero nibo bagize ubutumvikana ba Orthodoxy ndetse na Perezida Zelensky kuva yatangira kubamenya ko birirwa batanga amakuru mbega ari nk'intasi za Perezida Vladimir Putin. Bahise icyo yahise akora ikintu gishoboka cyose cyo kugerageza kujya bakurikirana ndetse baneka. Rero mu kugenda baneka yaje gusanga igihe bagendaga barasa cyane cyane muri Kiev mu bice bitandukanye, aba bagabo ari bo bagendaga batanga amakuru ku mpande zose. Rero ibintu bitigeze bishimisha na gato leta ya Perezida Zelensky. Ahangaha niho havuye umwiryane, kuko na mbere hose bataratangira kurwana nta kibazo ngo bari baragiranye, ariko kera mu mwaka w'ibihumbi bibiri uyu mugabo nanone yigeze agaragaraho nanone kusa n'ushaka kurwanya leta ya Kiev, dore ko bamwimitse mu 1993. Kuva icyo gihe niwe uyobora iri torero ry'aba Orthodoxy hano mu gihugu cya Ukraine. Rero ubu ngubu akaba yafatiwe mu rugo iwe, ajya ubu ngubu ni ukuvuga ngo agiye kumara igihe kinini adakandagira ku gatuti rwose, amafaranga y'ibyacuma atayarya. Nawe arimo arakurikiranwaho kugambanira igihugu. Amakuru nanone akomeza avuga ko
ibi byaha bibiri bamushinja, kimwe gihanirwa imyaka itatu y'igifungo, ikindi kigahanirwa imyaka umunani. Mu makuru dukesha ibinyamakuru bimwe byo muri Ukraine byavugaga yuko ibingibi uyu mugabo yakoraga ngo yari yatangiye kugenda abigaragariza mu itorero, ndetse aho yagendaga mu itorero ayobora agenda agerageza kubabwira yuko igihe cyose Uburusiya buzaba butaracungura Ukraine, ko nta mahoro na make azigera aboneka muri kino gihugu cya Ukraine, ndetse akagigaragaza nk'aho we rwose niyo no mu myigishirize ye ari kutanga ubutumwa bw'ijambo ry'Imana yagaragazaga yuko mu Rusiya ambega kwa kundi umuntu aba ari kwigisha ariko akaza gucishamo akavuga no ku mirwano iri mu gihugu. Nibwo we rero ngo yajyaga agaragaza yuko Uburusiya kuba bwarateye Ukraine ngo bwari bufite rezo. Ibi ngibi nibyo rero cyane cyane abazwa kandi murabizi, niyo uretse na Perezida Zelensky, niyo cyaba ari ikindi gihugu ntabwo gishobora kwihanganira umuntu ushobora kuza ashyigikiye abandi bantu bari kurwanya igihugu iyo leta ibiri ku butegetsi. Ko kureba ko Perezida Zelensky ari umugome, tujye tuvugisha ukuri, niyihe leta ishobora kubona ko hari umuntu uri kuyirwanya kandi bari mu ntambara ngo babashe guceceka bamwihorere gutyo gutyo? Ahubwo uyu Zelensky ni umwana mwiza, abandi bahita bakwica bakigufata, byanze bikunze bakavuga ko wapfiriye muri kasho cyangwa wakoze impanuka. Ibyo ni ibintu tuzi mu bihugu cyane cyane byacu bya Afurika. Rero nta bintu byo kuba yenda wajya aho ngaho ngo uvebe Perezida Zelensky yuko yenda kuba yafata uyu muntu akatangira kumukurikirana, kandi amakuru aba yayahawe n'ubutasi. Ntabwo nge numva ko hari n'icyaha cyaba kirimo rwose, kuko ni buri muntu wese ibingibi yabikora amaze kubona ko aba ibyitso by'abari kumurwanya biraho hafi cyane. Ntawe utabasha rwose kumuguhore gufata umuntu umeze nk'uwo nguwo. Rero kugeza ubu ayo namwe mu makuru avuye muri Kiev nonaha atugezeho rwose, bigaragara yuko uyu mugabo rwose ari mu kangaratete, barimo baramukorera dosiye kugira ngo ashyikirizwe imbere y'urukiko. Nubwo abandi bakuru bamuyoboye mu gihugu cy'Uburusiya bagerageje kubyandika banatakamba bavuga yuko uyu mugabo bari kumuziza ubusa, ariko babivugaga nta banyedini bagenzi be bari Moscow nibo bakomezaga gusakuza bavuga yuko uyu mugabo aziza ubusa ngo ntahuriye n'ibya Vladimir Putin ndetse na Perezida Zelensky. Ariko kandi nk'uko ubutasi bwa Ukraine bubivuga, ubwo rwose buragaragaza evidence cyangwa se ibizibiti bigaragaza yuko uyu mugabo yatangaga amakuru, akunda gutanga amakuru cyane ku Burusi. Ngayo nguko rero, reka dukomereze no mu yandi makuru ye nari nkuzaniye, ibyo abanyedini barimo ibyo uko aho bigeze mu gihugu cya Ukraine, aho bahanganye cyane na Perezida Zelensky, ndetse rwose abandi basigaye bakubita amavi hasi ngo barimo basenga bavuga ngo Perezida Zelensky rwose Imana imugenderere, areke rwose gukora kuri papa wabo, niba ari na papa, niba ari pasiteri wabo, ngo rwose Imana imugenderere abyumve, arebere mu ndererwamo y'impuhwe bafungura uyu muyobozi w'iri torero rya Orthodoxy muri Ukraine hose. Reka dusubire mu kanya ayo n'andi makuru nayo abatuguyeho mu munota, tukavuga duti reka tubwire abataramu ibiri kujya imbere, ntujye kure, ndaje nkuzanire ayandi.